kwinjira wacu mu cyaro abagore bajya guhinga nta kazi bambaye dore ko nta niba babigira no kuko nyine ari amajyambere yaje umubyeyi yageze atya aricara atangira konsa umwana murumuna we araza yegera aho nyina ari arebye mu nguti ye asanga kiratukura nuko ati mama dore inyama nyina ati buruka kubutwa n'inkuba we nk'uko gahambaho ati izi ni inyama za so ntuzongere Mwana agenda yiruka ibinonko bimuri ku mutwe ageze mu nkingi z'urugo se aramubaza ati icyo kwiruka ni amahoro ati nasanze mawe yicariye inyama nzimweretse arambwira ngo ni izawe ariko arampanga